Ndabizi ushobora kuba uri kureba iyi video wabona inyubako imeze gutya ukagira ngo si mu Rwanda, ukagira ngo ni nko ku kibuga cya Arsenal cyangwa se yewe ibindi bibuga bigiye bitandukanye bikomeye tugiye tuzi hano ku isi, kuko aho ngaho ntabwo waba wibeshye cyane. Iyi stade iri mu Rwanda mu rw'imisozi igihumbi mu rwa Gasabo, aho izajya yakira abantu barenga ibihumbi 45. Iyi ngiyi ikaba ariyo stade izaba ihenze yewe no muri aka karere k'ibiyaga bigari, ndavuga muri East Africa. Iyi stade ikazaba yuzuye itwaye arenga akayabo k'amafaranga y'u Rwanda miliyari 200 cyangwa se miliyoni 170 z'amadolari ya Amerika. Iri yubakwa ry'iyi stade riri hano mu Rwanda rikazaba rigizwe na bimwe mu bice bigiye bitandukanye, dore ko yewe bimwe na bimwe bigeze ku ndunduro birangira, dore ko bigeze kuri 95%. Anga bakaba basigaye bari gukora amafinisage. Bimwe mu bice bigize uyu mushinga wose harimo kuba bakora iyi stade bakaba bayizamura ikayigera hejuru ikajya ku rwego mpuzamahanga kugira ngo ibashe kuba yakakira abantu benshi cyane icyarimwe kandi bicaye neza. Harimo kuba bakora ikibuga cyiza cy'abatlete birukanka n'amaguru, harimo kuba bavugurura Petit Stade n'ikindi kibuga gitoya yewe kiri ku ruhande cyo kwimenyerezamo. Mbibutsa ko ingi ari Rusaku Media ibagezaho ikiganiro nitwa Abdati. Ndabizi ushobora kuba uri kureba iyi video ariko harabuze kampani yizewe cyangwa se ahantu hizewe wakura abantu bakunogereza umurimo nk'uko ubyifuza. Aha ndavuga gutera amarangi, kuba bagukorera electricity yo mu nzu, bakagukorera intebe n'izindi design zigiye zitandukanye, turavugamo nk'amatablo. Aba n'abandi ni Omar Group. Ubakeneye wabahamagara kuri izo nimero uri kubona aho hasi kuri screen yawe, dore ko ibarangaje imbere ni ukubona inzu yawe ikeye uri kwitahamo n'umuryango wawe. Uyu mushinga wo kuvugurura iyi stade ukaba waratangiye mu kwa 8 2022, aho iyi kontra yabo basinye yavugaga ko bazayisoza mu 2024 mu kwezi kwa 8. Iyi kontra ikaba ari kontra yari igizwe n'amezi 28, nubwo yewe ingi ari kontra y'amezi 28. Abayubaka bo bavuga ko ibyiza ari uko bazayitanga mbere ho y'amezi 2 nibura kuyo basezeranye, dore ko ubwabo bavuga ko mu mpera z'uku kwezi kwa 6 bazaba bamaze gutanga stade yuzuye yarangiye ibintu byose, haba amafinisage n'ibindi by'imbere byose, dore ko yewe nubwo imvura yagiye batenguha rimwe na rimwe ikagira imirimo imwe n'imwe ihagarika, ahangaha ntibyabakanze dore ko bakoraga amanywa nijoro. Imwe mu mpamvu zo kubaka iki kibuga cya Stade Amahoro neza ni ukugira ngo babashe kuba bayishyira ku rwego mpuzamahanga, kuko nibamara kuyubaka FIFA izabasha kuba yaza kugenzura neza koko niba buri kintu cyose kiri mwanga kiri ku rwego mpuzamahanga, usibye ko atari FIFA gusa ahubwo n'andi mashyirahamwe yose mu nshingano umupira w'amaguru, twavugamo nka CAF ndetse n'izindi nyinshi cyane zitandukanye, dore ko iyi stade izaba isigaye ifite ubushobozi noneho bwo kwakira ibitaramo mpuzamahanga bimwe byajyaga bijya kubera hanze ya Afurika, kandi bizaba bifite ubushobozi yuko babyakirira inaha mu Rwanda, nk'uko twabonye Arena isigaye yakira ibitaramo bigiye bitandukanye, tutibagiwe na Trace Award. Izo ngizo akaba ari bimwe mu bihembo mpuzamahanga bihabwa abanyafurika. Nubwo bazubaka iyi Stade Amahoro bazaba bari kuzamura urwego rwa atletisme mu Rwanda, dore ko bari kubaka ikibuga cyiza cyane kiri ku ruhande, aho kizaba gifite imirongo igera ku 8 y'abantu bazaba bari kwirukanka basiganwa n'amaguru. Ahangaha FIFA nayo ikazaba yabahereza certification cyangwa se ubushobozi bw'uko iki kibuga kizaba ari mpuzamahanga ku atletisme birukanka n'amaguru. Ibi ngibi yewe bizaba ari nk'ishema ku Rwanda. Iyi stade ikazaba ifite VVIP area cyangwa se ahantu haba VVIP. Ahangaha akaba ari ahantu hicarwa n'abaperezida n'ibindi bikomerezwa bitandukanye kugira ngo babashe kuba bareba uyu mukino rwose bicariye ahantu mu mahumbezi meza cyane. Bakagiramo n'indi VIP aho abanyacyubahiro benshi batandukanye bazajya bicara barimo kuganira ku bijyanye na business, ariko yewe batibagiye ko barimo no kureba uyu mupira w'amaguru uzajya uri kubera muri iki kibuga cya Stade Amahoro. Ahangaha naho hazaba ari ahantu heza cyane kuri abo bakire bazaba baje kureba uyu mukino. Iyi stade yewe ikazaba ifite n'ahantu hagenewe itangazamakuru, dore ko itangazamakuru rizaba riri mu cyumba cyabo cyihariye kiri hejuru, kandi bakaba bazaba bafite ahantu batereka amakamera, ahantu bicara bari kwanariza umupira, yewe n'ahantu bajya kwicara wenda bari kweditinga ibintu bafatiye hano kuri iyi stade, n'amakontrol room yewe agiye atandukanye menshi cyane kandi meza. Iki kibuga yewe n'ibindi bibuga byiza kizaba gifite ahantu abakinnyi babasha kuba bakambarira,
cyangwa se muri vestiaire heza cyane ku bakinnyi kugira ngo babashe kuba bakakisesinga cyangwa se bagera mu kibuga vuba kandi bitabavunnye. Ahangaha iki kibuga cya Stade Amahoro kikazaba gifite urwinjiriro rubiri, hasi ahantu bazajya binjira habiri hatandukanye. Ahambere niho twita A, aho ngaho akaba ariho ikipe yakiriwe izajya ica cyangwa se yinjirira. Ahandi ni kuri B, akaba ariho ikipe yakiriye nayo izajya yinjirira mbere y'uko bigera mu kibuga. Ikindi ni uko stade nk'ingiyi izajya iba ifite ahantu habera inama hatandukanye kandi hanini kugira ngo amakipe azajya abasha kuba yaganira cyangwa se atanga interview cyangwa se abashe kuba yahura n'abanyamakuru mu buryo bworoshye baganire. Iki kibuga rero nacyo kikazaba gifite icyumba cy'inama kinini kandi kitari kimwe, yewe birenze kimwe, dore ko hazaba harimo confederation menshi cyane atandukanye cyangwa se amafederasiyo. Muri izo federasiyo yewe zizajya ziba ziri kuri iki kibuga cya Stade Amahoro zizaba zifitemo ofisi, twavugamo wenda nka Ferwafa, izindi zitandukanye wenda nka Ferwaba n'izindi nyinshi zitandukanye, yewe tutibagiwe na atletisme dore ko izaba iri inaha mu Rwanda, yewe tutibagiwe ko na Minisiteri y'Imikino mu Rwanda nayo izaba ifite icyumba hano muri iyi nyubako. Niyo mpamvu iyi nyubako izaba ifite amaofisi menshi cyane atandukanye. Bimwe mu bintu bitangaje wamenya kuri iyi nyubako bari kuyubaka, iyi nyubako mu busanzwe yakiraga abantu batarenze 25,000, ariko nyuma y'aho bayizamuriye cyangwa se batangiriye kuyivugurura ikazajya itangira kwakira abantu 45,000. Iyi nyubako bari kuyubaka ushobora kuyibona ukagira ngo wenda barayisenye burundu barongera baratangira, ariko siko biri, kuko iyi nyubako yo bafashe bimwe mu bice byari bihari, bimwe babanza kubikuraho bagendera ku nyubako yari isanzwe ihari barayizamura bongeraho indi nivo hejuru ari izajya yakira abandi bantu 20,000. Gusa nubwo batayitangiye ngo bayubake guhera hasi, ushobora kwibaza ese iyi nyubako ngo birakomeye? Oya, ibyo ngibyo ntabwo ariko biri, kuko iyi nyubako bajya kuyubaka bafashe zimwe mu nkingi zari zigize stade yari ihari n'ubundi barazivugurura bazongera ubushobozi kugira ngo zitazabasha kuba zakangwa n'ikizi icyo ari cyo cyose, dore ko iyi stade itazajya ikangwa n'umutingito cyangwa se ibindi byose. Bajya kuyubaka bakoresheje tekinoloji yitwa piling technology. Iyo ngiyo akaba ari tekinoloji ku bantu b'abubatsi, aho bafata inyubako yari isanzwe ihari cyangwa se inkingi zari zihari bakayicukura munsi cyane kugira ngo babashe kuba bakongeramo ubundi budasanzwe cyangwa se ubundi budasa bw'imbaraga. Ahangaha nko kuri Stade Amahoro mubona bafashe inkingi zari zihari babasha kuba bazongerera ubushobozi, bongera bacukura munsi metero zirenga 10, bongeramo izindi beto cyangwa se izindi gravure kugira ngo iyi nyubako yongere imbaraga nyinshi cyane, dore ko zimwe mu nkingi zirenga 1,500 zigize iyi nyubako ziri hasi zifashe inyubako zitakangwa n'umutingito uwo ari wo wose, dore ko turi mu karere kagizwe n'imitingito myinshi cyane. Iyindi tekinoloji iri muri iki kibuga cya Stade Amahoro ni uko iyi stade izaba ifite ubushobozi bwo gukora amanywa n'ijoro ukagira ngo ni ku manywa, dore ko ariyo mpamvu bashyizemo amatara buri nguni yose, uburyo umuntu uzajya urimo muri iyi stade haberemo nk'igitaramo runaka ntabwo azajya abasha gutandukanya amanywa n'ijoro, dore ko byose bizajya bisa kubera urumuri ruzajya ruba rurimo. Iki kibuga yewe ushobora kukibona ukavuga ati kari kinini, ubu ngubu abantu bose bazajya barimo bazajya babasha kumva neza ibintu MC cyangwa se abari kogeza umupira bari kuvuga, cyangwa se nk'umuntu wicaye hejuru azajya abasha kuba yareba ibiri kubera hasi gute. Ibyo ngibyo ntabwo ariko bimeze, kuko iki kibuga barimo kugikora babashije kuba bagiha sound system ikomeye yo ku rwego mpuzamahanga, aho buri muntu wese aho azajya aba yicaye azajya bari kumva amajwi neza nk'umuntu uri imbere n'ubundi nk'ibisanzwe. Ahangaha rero ntabwo wageraho impungenge rwose. Ikindi kuba wareba amashusho, harimo screen nini cyane zibasha kuba zakerekana amashusho nk'umuntu uri hasi n'ubundi kuzajya ubona amashusho akwegereye. Ikindi kandi kuri iki kibuga kigize Stade Amahoro, iki kibuga bashyizemo ni ikibuga mpuzamahanga kandi kidasanzwe, dore ko iki kibuga kiri mu bwoko bwa hybrid grass. Iyo bavuze hybrid grass ujye wumva ubwatsi karemano buvanze n'ubwatsi bw'ubukorano, dore ko iki kibuga cyo ubwatsi bw'ubukorano ari 70%, naho ubundi ubwatsi busigaye 30% akaba ari ubwatsi karemano. Iki kibuga ndetse kikaba gifite ubushobozi bwo kwihanganira nibura ibikorwa biri kukiberamo mu gihe kirenga umunsi wose,
abantu bose bakirimo bari kukibyinagiramo ari abantu benshi cyane, dore kandi abantu bagiraho impungenge mu gihe wenda hakiriwe nk'ibitaramo bikomeye birimo gukurura abantu ku buryo bakandagira amatara abakinnyi bakakibyiniramo. Ibi ngibi bivuze ko umunsi uzajya ubona barimo kukiwira iki kibuga uzajya umenya ko bazaba bari kuhira kugira ngo bwa bwatsi karemano burimo nabwo bubashe kuba bwakura kandi bukure neza, dore ko ibi ngibi bifasha iki kibuga kuba cyaramba igihe kinini cyane ugereranyije n'ubwatsi iyo burimo ari bwonyine karemano kibasha kuba cyakangirika vuba, ariko iyo babivanze nk'uku nguku ari ubwatsi karemano n'ubwatsi bw'ubukorano ikibuga kiraramba cyane. Yewe iyi stade Amahoro ikazaba ifite uburyo bubiri bwo kugira ngo umuntu abashe kuba yagera mu kibuga mo imbere. Hari amarembo ya mbere yo kuri gate aya ngaya twinjiramo n'imodoka, hakaba n'andi marembo ya kabiri kwinjiza mu kibuga nyirizina. Aha ngaho tukazaba dufitemo amarembo arenga 10 azabasha kuba yakakira imodoka zose ziri kwinjira kuri iki kibuga cya stade Amahoro. Nyuma y'uko imodoka zigeze muri stade Amahoro zikaba zifitemo parikingi nini cyane, aho iyi stade izajya ibasha kwakira imodoka zirenga 2850 zizajya zibasha kuba ziparika muri izi parikingi za stade Amahoro, kandi zose ziparitse neza ku buryo zibasha kuba zakongera zikahava amahoro, dore ko yewe nk'ibisanzwe umuntu uje mu modoka ye kugira ngo abashe kuba yagera aho azajya aba ahagaze ari gufana ikipe ye bizajya bimusaba kongera guca ku yandi marembo cyangwa se aho tuzi nk'aho bajya gukatishiriza amatike, dore ko hazaba hafite tekinoloji iteye ubwoba. Aha ngaha rwose naho ni ahantu hatangaje cyane, dore ko kwinjira muri iyi stade Amahoro bitazajya bigusaba rwose kuba wazanye agapapuro nk'uko mbere byagendaga. Oya, hazaba hari sisiteme z'amarobo zibasha kuba zasoma neza koko niba wamaze kwishyura kuri telefone yawe bijyanye na sisiteme bazaba bashyizeho muri icyo gihe, dore ko bazashyiraho sisiteme ku buryo uzajya wishyura mu rugo ukagera ku kibuga wamaze kwishyura ako kanya, ukanyuza muri izo sisiteme zigasikana telefone yawe bakamenya ko wamaze kwishyura, ukabona kwinjira noneho ukajya mu kibuga kujya gufana umupira w'amaguru cyangwa se ikindi gitaramo kizajya kiba cyabereyemo. Abantu bazajya baba bagiye gufana bakazajya baba bafite amarembo arenga 20 bazajya babasha kwinjiramo bagiye gufana umupira w'amaguru. Nk'uko nababwiye, yewe ntabwo iyi stade kuyinjiramo bizajya bigusaba rwose kuba ufite iyo tike yawe wayiguriye aho ngaho, ahubwo uzajya uyigurira aho wari uri, uzana imashini zisome telefone yawe ziprintinge ikarita yawe, ubundi nurangiza iyo karita uyikoze ku cyuma kizajya kiba gihari bakwemerere kwinjira, gutyo noneho nawe ubashe kuba wajya muri icyo kibuga, dore ko amatike azaba ari mu byiciro bitandukanye, aho twabonye ko hazaba harimo VIP, VVIP, hakazamo n'ahandi hari regular cyangwa se ahasanzwe hose. Ayo matike yose azaba atandukanye cyane, kimwe nk'amategeko yose ya FIFA. Iyi stade ikazaba ifite ubushobozi bwo kwakira abantu mu nzego zitandukanye, haba ari abafite ubumuga n'abandi bantu rwose bazima. Aha ngaha iki kibuga kikaba gifite imyanya irenga 225 y'abantu bafite ubumuga. Abo bantu bakazaba baje kureba umupira w'amaguru cyangwa se ikindi gitaramo kizajya kiba cyabereye muri iyi stade. Ariko mubyibuke neza, aba bantu nubwo bazajya baba baje gufana uwo mupira ntabwo bazajya baba baje bonyine, niyo mpamvu iki kibuga bakubye kabiri iyo myanya kugira ngo abantu baje baherekeje n'ubundi abo bantu bafite ubumuga nabo babashe kuba babona aho kwicara. Ubwo ngubwo bivuze ati iki kibuga kikazaba gifite aho hantu hafite imyanya 450 y'abantu baje gufana ariko bafite ubumuga, yewe tutibagiwe n'ababaherekeje. Ibi ngibi yewe mubyibuke neza ntabwo ari amategeko ya FIFA gusa, dore ko na leta y'u Rwanda nayo ubwayo iha ubushobozi abantu baba bafite ubumuga bugiye butandukanye bw'ingingo. Aha ngaha akenshi uzanabibona muri izi modoka zitwara abagenzi rusange, izo tuzi nka Shira Umuteto cyangwa se Ritiko cyangwa se tukaba tuzizi nka Yutongo. Izi ngizi uzasangamo nazo imyanya y'abantu bafite ubumuga yihariye kuruta imyanya yindi y'abantu basanzwe. Iyi nyubako ya stade Amahoro n'izindi nyubako zakira abantu benshi cyane, urumva bose kugira bagere muri iyo myanya bizabatwara igihe kinini cyane. Niyo mpamvu iyi nyubako nayo bayihaye esanseri zirenga 10. Ubwo ngubwo zose zikazaba zifite ubushobozi bwo kuba zazamura abantu mu nyubako bitewe na tike waguze, dore ko bitewe na tike waguze bizajya biba ari icyicaro uzajya uba wicayemo. Aha ngaha twavugamo VVIP cyangwa se VIP.
cyangwa se ukaba waguze tike ya regular cyangwa se yahasanzwe hose. Izo esanseri zikazajya zikoreshwa mu bihe bigiye bitandukanye bitewe n'impamvu imwe yabayeho, dore ko izo esanseri zizajya zikoreshwa kenshi n'abo bantu bafite ubumuga cyangwa se abandi bantu bafite ikindi kibazo cy'ubuzima nabo baje gufana muri iyi stade. Iyi stade ikaba yarongerewe n'ubundi bushobozi bwo kuba yakongerwamo irindi koranabuhanga iryo ari ryo ryose ryakiyongeramo, dore ko ikoranabuhanga ryaguka buri munsi. Gusa utabyumva kuko iki kibuga ubu ngubu turimo kuvugana cyamaze kugeramo buri kimwe cyose gikenewe kandi cyabasha kwakira umukino uwo ari wo wose cyangwa se ikirori icyo ari cyo cyose cyo ku rwego mpuzamahanga cyaturuka hirya no hino ku isi mu bihugu bigiye bitandukanye. Naho iyi Petit Stade nayo mubona nta kindi bayihinduriyeho usibye kuba bayongerera ubwiza, kuko nk'uko mubizi iyi migongo ntabwo yahozeho kuri iyi Petit Stade, ndetse n'ahantu abafana bicaraga naho barahinduye cyane, dore ko bongereyemo intebe mu busanzwe zitari zirimo mu busanzwe, dore ko iyi Petit Stade yakiraga abantu batarenze 800, ariko ubu ngubu ikaba yarongerewe ubushobozi ikaba yakira abantu barenga 1000 kandi bose bicaye neza ntawe ubyiga undi. Usibye n'ibyo gusa iyi Petit Stade nayo bayongereye ibintu byinshi. Bimwe mu bintu bongereye muri iyi Petit Stade harimo imiyoboro ya interinete cyangwa se kuba bayongerera ubushobozi bwayo kuba bashyiramo fire alarms cyangwa se fire systems, ku buryo mu gihe habaye nk'inkongi iyi nyubako izajya ihita itanga sinyari cyangwa se igatanga sigino. Ikindi muri iyi Petit Stade bakaba barongereye n'ikibuga cyayo, dore ko ubwoko bw'ikibuga kizaba kirimo kizaba ari pake. Iki kikaba ari ikibuga kibasha kuba cyavanwamo nko mu gihe hari kuberamo ibindi bitaramo bitari basketball cyangwa se handball. Ibi bibuga bakazajya babasha kuba bahita bakuramo izo tapi cyangwa se icyo kibuga. Ikindi bakoze kuri iki kibuga cya Petit Stade nuko babashe kuba bakongeraho paniye za basketball, bakabasha kuba bazamura igisenge bakakizamura hejuru ho gatoya kugira ngo kiba cyakuzuza ibisabwa byose na Ferwafa. Ivugururwa ry'iyi Stade Amahoro ririmo ritangira. Iyi stade ikaba yarakiriye abakozi barenga 2700, bose bakoraga muri iyi stade amanywa n'ijoro, bamwe bagakora amanywa abandi bagakora ijoro, ariko ubu ngubu tuvugana kubera imirimo igeze ku isozwa ryayo ikaba isigaranyemo abakozi barenga 1800 gusa, abandi bakaba barasoje imirimo yabo hano muri iyi stade, dore ko igeze kuri 90% isozwa. Muri aba bakozi bose bubatse iyi Stade Amahoro 5% ryari abanyamahanga. Aba banyamahanga akaba ari abanyamwuga bakoye hirya no hino, kuko iyi yari stade ya mbere yubatswe muri aka karere imeze gutya. Bari bakeneye rero abo banyamahanga nabo babasha kuba baza kubahaho ubumenyi butandukanye. Iyi Stade Amahoro yewe nubwo yuzuye imeze gutya, ushobora kugira ngo ibimwe mu biyubatse bituruka hanze y'igihugu, ariko siko bimeze, kuko ba nyiri kontra bo bubatse stade bavuga ko kontra basinye ivuga yuko buri gikoresho cyose kibasha kuba cyaboneka hano mu Rwanda cyubatse iyi nyubako, kandi ko batari kujya gukura ibindi bikoresho hanze, dore ko bahereye wenda nko ku masima yagiye akora iyi nyubako, amafera beton ndetse n'ibindi byuma bigiye bitandukanye, byose akaba ari ibyaturutse hano mu Rwanda, kereka wenda bimwe na bimwe inganda zo mu Rwanda zitabasha gukora nibyo bagiye gutumiza hanze, ariko nabyo ni bikeya cyane. Iyi Stade Amahoro ikaba yaruzuye ubu ngubu turimo kuvugana, ikaba igeze ku cyiciro nibura cya 95%, aho ibisigaye ubu ngubu barimo gukora amaparikingi y'ahantu imodoka zizajya ziparika mu gihe zaje kureba umupira ba nyirazo. Muri iyi Stade Amahoro yewe mu kuyubaka bakaba barakoze n'ikindi kibuga gitoya ku ruhande, kugira ngo abantu baje wenda gukina muri iki kibuga kinini babashe kuba bakimenyereza ariko batakigezemo. Ahangaha akaba ariho bubatse ikindi kibuga ku ruhande cya synthetique, ariko nacyo neza kimeze neza nka cya kindi dufitemo imbere. Ikindi babashe kuba bashyiraho nuko bashyizeho ibibuga bitandukanye, nk'ibibuga beach volley, bagashyiramo ibibuga bya tennis, ibibuga bya basket biri ku ruhande nabyo nk'ibisanzwe n'ubundi byari bihari, ariko babashe kuba babivugurura. Ikindi nuko bongereyeho na hoteli izajya yakira abakinnyi baje wenda nko kuba bakinira hano cyangwa se abanyacyubahiro, nayo iri ku ruhande. Ubu ngubu ibindi birimo kuba byakorwa nuko bakora n'imihanda yerekeza hano kuri iyi stade, dore ko bashaka no kuyagura
ikindi gisigaye no gukomeza ugakora subscribe kuri iyi YouTube channel ya Rusaku Media TV kugira ngo tuzabashe kujya tukugezaho ibindi biganiro byiza bihebuje nk'ibi ngibi. Byabagezagaho ikiganiro nitwa Abdati. Iki kiganiro mukaba mwakigejejweho mu bufatanye na Omar Group. Abanga akaba ariho hahandi usanga amarangi meza cyane, bakabasha kuba batera inzu yawe amarangi, bakayestara, bagashyiramo intebe nziza cyane, bakagukorera amataburo ajya muri iyo nzu, wowe ukazahitahamo n'umuryango wawe inzu yarabaye urwererane. Dore ko kandi usibye kuba bagukorera ibyo byose, babikora neza kandi mu gihe gitoya, ntibahenda dore ko ari make wa mugani w'aba bantu.